Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya 22 ukwezi kwa gatatu 2021. Ndabifuriza icyumweru cyiza. Uyu munsi kandi turahimbaza abatagatifu Turibio, Deogratiasi, Leya, Epafroditi na Zakariya. Abizihije bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Dutangiye icyumweru turerekeza kuri Pasika. Mu gihe gito cyane tuzaba tuzirikana ububabare n'urupfu bya Yesu Kristo. Duharanire rero kwigorora n'Imana, kandi Nyagasani koko aduhe umutima ukeye. Isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umutwe wa 13, umurongo wa 42 kugeza kuri 62. Muri iri somo rirerire ryiza cyane, baradutekerereza inkuru y'umuntu witwa Suzana. Iri somo nafashemo ibintu bitanu by'ingenzi. Icya mbere ni uko Suzana yubahaga Uhoraho. Kuba yarubahaga Uhoraho rero byatumye yanga guhemuka, yanga icyaha, nubwo yabonaga ko byamukururira urupfu. Muvandimwe, ntugakore icyaha ngo wibagirwe Imana wishingikirije inyungu ushobora kubona, kuko ibyo byose birayoyoka, ariko uwiringira Uhoraho agumana umunezero. Suzana yanze guhemuka, kandi amaherezo ubutungane bwe buzaba ikimenyetso mu mahanga yose. Icya kabiri ni abasaza basaziye ubusa, bamwanduza kubera irari ry'umubiri. Abasaza bashaka gukora icyaha bagahindanya Suzana. Abasaza batagira umuco. Abasaza bafite imyaka myinshi ariko babuze ubwenge. Muvandimwe, ntukabure ubwenge, kuko Imana yaguhaye umutima iguha ubwenge ngo ushishoze, ntabwo yakuremye ngo ucumure cyangwa ucumeze abandi. Nta byago rero nko gusaza ugasaza wanduranije. Wa mugani wa Rugamba ati jya usaza utanduranije cyane. Icya gatatu ni abakikije Suzana ndetse bakikije n'abo basaza. Birumvikana bamwe baremera ibyo bavuga, abandi wenda kubera uko bazi Suzana ntibabyemere, ariko abo bose barimo navuga mu icuraburindi bategereje ikiri bube. Hari igihe nawe uba ukikijwe n'abantu bategereje uko witwara mu kintu runaka cyakubayeho. Jya usaba Imana kandi ukomeze wizere. Ikintu cya kane tuzirikana ni Danieli. Danieli, umwuka w'Imana uzaho mu gihe Suzana aciriwe urwo gupfa, ariko umwuka w'Imana ukuzura Danieli agahanura akerekana ukuri, maze abasaza bakamenyekana mu mugambi mubi wabo, ariko na Suzana ubutungane bwe bukamenyekana. Icya gatanu natangariye ni ukuboko kw'Imana. Hari indirimbo nkunda ivuga ngo ukuboko kwawe Mana we kumporaho. Ukuboko kw'Imana guhora kubamutinya. Imana yatabaye Suzana mu gihe byose byari byarangiye. Imana igaragaza ububasha bwayo. Imana igaragaza ko uyizera nubwo yaca mu makuba n'ukuri mu gihe gikwiriye izamutabara. Muvandimwe rero, ntuzigere wiheba, ntuzigere wiyanga, ntuzigere uhakana Imana. Humura, Nyagasani ntatetereza abamukomeyeho. Turazirikana kandi Zaburi ya 22. Uhoraho, naho nanyura mu manga yijimye, uba uri kumwe nanjye.
muvandimwe nukuri izere ko nyagasani muri kumwe mu byago mu byishimo akuri ruhande naho ivanjiri turayisanga muri Yohani umutwa munani murongo wa mbere kugeza kwa 11 muri icyo gihe Yesu yigira ku musozi w'imizeti bugicya agaruka mu ngoro rubanda rwose baza bamugana maze aricara arabigisha Yesu ahora yigisha Yesu ahora ajijura abantu abantu baramugana akabaha icy'ingenzi n'ukuri bavandimwe nihagira udusanga tujye tumuha icy'ingenzi tujye tumuha Imana nibwo rero abigisha amategeko n'abafarizayi bamuzaniye umugore wafashwa asambana bamuhagarika hagati babwira Yesu bati mwigisha uyu mugore bamufashe asambana mu mategeko Musa dutegetse kwigisha amabuye abagore nk'aba Yesu yari umunyampuhwe mu by'ukuri abigisha amategeko n'abafarizayi barashaka kumugusha mu mutego kandi koko babonye umunyabyaha baramuzanye umugore wafatwaga asambana mu bayisiraheli yicishwaga amabuye nta rubanza ku buryo rero abigisha amategeko n'abafarizayi mu by'ukuri bari bizeye ko birangiye ko nta hantu na hamwe Yesu abasha gusohokera ngo yivane muri iki kibazo nyamara bibagiwe ko ari we Mana bibagiwe ko areba imitima yabo bibagiwe ko azi byose bibagiwe ko afite ubuhanga burenze ubwabo bibagiwe ko ari we mugenga w'ubuzima baramwinjaga ariko Yesu yari yabatahuye Yesu rero ngo ari yunamira birumvikana bari bategereje ikintu Yesu agiye kuvuga ari yunamira atangira kwandikisha urutoki ku butaka bavandimwe hari igihe natwe dutega abandi imitego tugamije kubagushamo umuntu akakubwira ijambo akakwinja kugira ngo akuvane mirindi tureke kubaho mu buryarya tureke kutega abandi imitego y'urupfu tumenye ko icyo kintu ari icyaha kizira kandi ko umuntu wese ukora ikintu kibi yabigambiriye Imana izabimubaza Yesu ari yunamira atangira kwandikisha urutoki ku butaka bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha ngaho namubanzibuye udafite icyaha Yesu afata igihe bavandimwe burya kimwe mu bintu shitani ikoresha n'ukutwihutisha ikakubwira ngo kora ibintu vuba vuba udatekereza ntigu umwanya wo gutekereza buriya rero ntukajye ukora ikintu gikomeye utabanje gufata umwanya wo gutekereza ese urihutishwa n'iki buriya shitani ikugarije ntigu umwanya wo gutekereza muzareba besikoro iyo bahamagara kuri za telefoni bakubwira ibintu byinshi cyane vuba vuba kugira ngo udatekereza ibintu bikurura amarangamutima yawe hanyuma bakabisukiranya bakabomborekana hanyuma ukagira ubwoba ugahita urekura amafaranga yawe cyangwa se ukabakurikira Yesu rero we yafashe umwanya maze yiyandikira ku butaka ariko bakomeje kumuhaza arunamukara bareba abarebye buri iriya ndoro ya Yesu yabacengeyemo igera kure hanyuma arabwira ati ngaho rero mwebwe mwigize intungane udafite icyaha namubanzibuye ubundi Yesu yikomereza akazi ke yikomeza kwandika ku butaka bumvise avuze atyo batangira kugenda umwumwe bahereye ku basaza bavandimwe ese aba bantu bari bazanye uyu mugore bo bari intungane wasanga harimo n'abari baryamanye nawe burya urutoki rutunga abandi hari igihe rwibagirwa kwitunga ubwarwo gutunga abandi agatoki ukibagirwa icyaha cyawe ni ugucumurira Imana ni ukwibagirwa uwo uri we ni ukutimenya Yesu yamurikiye ubwenge bwabo maze babona ko muri bo nabo batari intungane
ngo batangira kugenda umwe umwe uhereye ku basaza. Birumvikana wenda ko abo basaza babonye nabo bafite ibyago byinshi, bafite n'ibyaha byinshi. Baravuze bati Yesu aradutahuye reka twigendere. Yesu rero arunamuka abaza wa mugore ati mugore babandi bari hehe? Nta n'umwe waguciriye urubanza? Umugore arasubiza ati nta n'umwe mwigisha. Murumva Yesu asigaranye n'uyu mugore. Umugore ndibwira ko yari afite ibibazo byinshi mu mutima ati yendo Yesu agiye kumpana ndi njyenyine. Ariko Yesu aramubwira ati nanjye rero singuciriye urubanza, genda ariko uherukira aho gucumura ukundi. Yesu ni umunyampuhwe, ntabwo agenzwa n'urubanza, agenzwa n'impuhwe. Yakijije uyu mugore abari bagiye kumutera amabuye, ariko kandi ati genda nawe icyaha cyawe ukirebe ukigaye, ntuzongere gucumura. Uko ni ko abwira buri wese muri twe, muvandimwe tinya icyaha kandi tinya gucira abandi urubanza utararwicira. Mu by'ukuri aba basaza bazaniye Yesu uyu mugore baragiye, gusa ntituzi niba barakize cyangwa se bataremeye Yesu. Ariko icyo tubona ni uko babonye ko atari intungane. Nawe rero intangiriro yawe yo gukira ni ukubona ko uri umunyabyaha, ariko ntibigarukiraho, ahubwo ukareba Yesu akagufasha kutongera gucumura. Nyagasani akwiyereke, Nyagasani agusendereze impuhwe ze, umugisha we uguhoreho, urakabaho.